yaje yakonje natinze kwitaba umu delivery guy, so cheese irakomeye ariko this pizza is delicious. Ntabwo nari mbizi ko na Royal 5 bafite pizza iri delicious, good, it's so yummy. Nagerageje gukuramo hairstyle twadusatsi tw'imbere, murabona this is I love it. Hano nafunze agashinyo, birashoboka unyuma uracyarimo amacurls. Nzashaka uburyo mufunga neza and I love this style. Nzajya nkoramo ama styles menshi, nyine gutexturizing nicyo cyiza cy'umusatsi kubera uburambutse, ariko nanone ufata amacurls ku buryo ushaka kukina nawo kandi bikakorohera no kuwutereka kubera ko ubasha kufunga. Ubu ngubu rero ngiye gufungamo ibituta kugira ngo njye kuryama, cyane cyane ibi byo ku ruhande nyine ngiye gufungamo ibituta njye kuryama, hanyuma na hejo. Ariko resulta mwumve ko zinshimishije cyane. Ndasubizaho nimero za Bernard n'umusokozi. N'umusokozi ujya usokoza, ujya udefriza, ujya mbese niwe umuntu uzi udusatsi twanjye kuva kera pe. Kera nk'idefriza, niwe umuntu usokoreza ama wigs. So ndabaha nimero ye, akorera Kimironko imbere ya Freedom House. Mwamuhamagara Bernard akabafasha. Niwe muntu ushaka koroshya umusatsi wa naturel, arabizi pe. Abandi barawutwika ugashya cyangwa se bakawupfubya, ariko Bernard ndamubashimiye. So ndimo gufungamo ibituta kugira ngo ari byo ndaranamo. Bifunze ntawurambuye kugira ngo izi curls zirimo zigumemo. Uyu ndawureka ugume uziritse gutya. So ngeze hano icyo nkora ni uguhita nshyiramo pins tubiri kugira ngo igituta gifunge. Ejo bizanyoroshya cyane kuwuhambura. Kugira umusatsi rero umva bizafite ikomplika, ukamenya kuwikorera. Ntabwo wowe usanga uri perfect n'ubundi ngiye kuryama, ariko like this is okay. Na hano niko njye kugenza. So nuku ahita funga agatuti kanjye. Gutya tu natwo rero kubera ko ntashaka ko twangirika, tudufunga gutya natwo ntidushyireho kano. Voilà. Hanyuma nshyiremo igitambaro cya sata, ibishatse ushyiramo igitambaro cyangwa se ugashyiramo ya ngofero ya sata. Ubundi ngiye koga amaso, murabizi ko kizira kurana makeup. Hanyuma harabe ryame. Ok, ndaza kubereka yose uko imeze. Ni uku nguku bag ndigendane n'akangaka. So ya mugira icyumweru cyiza. Igihe muzaba muri kureba iyi vlog bizaba byararenze ku cyumweru, ariko ndizera ko aho muri mwese mwagiye gusenga. So bye, ndakunda. Bakunda mbese.